Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza twihuse cyane rero nk'uko mukomeje kubidusaba muri benshi. Reka tunyurukire kuri ano makuru adashimishije habe na gato. Ni inkuru y'incamugongo y'ibyabereye mu karere ka Rwamagana, intara y'Iburasirazuba. Akaba ari amakuru avuga ko umuvandimwe w'umunyamakuru Kamanzi yishwe atemwe umubyeyi we agakomeretswa ku buryo bukomeye. Ni nyuma rero y'ubugizi bwa nabi ababikoze, bakaba rero ngo baranadindije ambulance kugira ngo ijye kubageza kwa muganga banogotse. Si ibyo gusa rero, ahubwo ngo ababishwe hari n'abandi barimo bafana bagira bati mu mwice mu bice. Ibyo byose rero tugiye kuba tubirebera hamwe n'igisabwa kuri abo bakoze buno bugizi bwa nabi, ndetse n'abo ngabo byakozwe barebera ndetse banafana. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rwataye muri yombi uwitwa Semana Emmanuel wo mu karere ka Rwamagana, ukurikiranyweho icyaha cyo gukomeretsa bikomeye cyane Rumanzi Jide ndetse bikanamuviramo urupfu. Ribu iravuga ko Semana wanakomerekeje umubyeyi wa nyakwigendera uwitwa Mukakarisa Annonciata afungiye kuri ubu mugezaho iyi nkuru kuri sitasiyo ya Kigabiro, ni mu gihe hakomeje gukorwa iperereza. Nyakwigendera Rumanzi Jide ni umuvandimwe wa Kamanzi Venuste wahoze ari umunyamakuru wa Umuseke mbere yo kujya gukorera muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ahashinzwe itumanaho n'inoza mubano. Nyakwigendera Rumanzi n'umubyeyi we batemewe mu mudugudu w'umurinzi ho mu murenge wa Munyiginya, bikaba bivugwa ko rero bari basanzwe bafitanye amakimbirane n'uwabatemye. Kamanzi akaba yaramaganye ubwicanyi bwakorewe umuvandimwe we, asaba inzego zibishinzwe gukurikirana abihishe inyuma ya buriya bugizi bwa nabi. Ni mu magambo uyashyize ku rubuga rwe rwa Twitter, yagize ati "Diaribu, icyo mbasaba ni uko abantu batemye mama na mukuru wanjye wapfuye ndetse bakabuza ambulance kubajyana kwa muganga bataranogoka, nuko bashyikirizwa ubutabera bose." Kamanzi yari yavuze ko Semana watawe muri yombi atari ugomba gushyikirizwa ubutabera wenyine, ahubwo ngo interahamwe z'iwabo zogezaga ngo mwice nazo ngo bagomba gufunganwa. Minisitiri w'ubutabera Businge Johnson nawe yinjiye muri kiriya kibazo maze yihanganisha ababuza babo. Ni mu butumwa nawe yasohoye ku rubuga rwe, yagize ati "Ikibazo cyabereye Rwamagana, umurenge wa Munyiginya, umudugudu w'umurinzi mu ijoro ryakeye kirimo gukurikiranwaho n'inzego zibishinzwe. Dutuze iperereza rikorwe, tuze kumenya neza ukuri. Iperereza no kwemeza ibyabaye kuri Twitter mureke tubireke." Yunze mati ababuza babo Imana ibahe ukwihangana. Natwe rero dukomeza kugira tuti Imana imwakire mu bayo kandi twihanganishije inshuti n'umuryango. Reka dukomereze rero ku kibazo gikomeye cyane kuri ubu ngubu cyateje impagarara hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ikibazo kibijyanye na siranse ku binyabiziga rero bya moto, dore ko cyongeye kuzamurwa cyane mu gihe cy'umwaka ndetse bituma abamotari benshi batihanganira uku kuzamuka, maze nabo bavuga amagambo akomeye tugiye gukomeza dukurikirana mu nkuru irambuye. Mu gihugu cy'u Rwanda nari nabice ku masonga nkitangura, abakora umwuga wo gutwara abantu kuri moto barinubira igiciro cy'ubwishingizi, bavuga ko ciyongereye ku nshuro zigera kuri zibiri mu gihe gito. Societe ya assurance yitwa Radiant yo ivuga ko yahisemo kuduza ibyo biciro inyuma yo kubona ko iriko irahomba bivuye ku bwinshi bw'isanganya z'abatwara imoto. Inkuru tubaza Eric bagira ubusa ari Kigali mu Rwanda. Ukurikije uko abashinzwe sosiyete y'ubwishingizi bw'ibinyabiziga babisobanura muri Radiant, umwanzuro wo kuzamura igiciro cy'ubwishingizi ku batwara abagenzi kuri moto bawushingiye ku mubare w'impanuka zikomoka kuri moto, nk'uko bisobanurwa na Madame Solange Mutete ushinzwe ubwishingizi bw'ibinyabiziga muri sosiyete y'ubwishingizi ya Radiant.
ariko iyo turebye impanuka ziterwa na moto dusanga byo bikabije buri munota haba hari umuntu ugushijwe na moto akaba akomerekejwe na moto cyangwa se yishwe na moto kandi ntabwo ari ibyo gusa uko moto iguye akenshi muzasanga ibigonganye n'indi niyo mpamvu rero aka kanya tureba uwo mwihariko w'impanuka zikomoka kuri moto aganira n'ijwi rya Amerika bwana Daniel Ngarambu kuri ihururo ry'abatwara abagenzi kuri moto mu Rwanda yasobanuye ko societe ya Radiant yazamuye igiciro itateguje abamotari ari naho havuka kwinuba kw'abahagarariye aravuga ko iyi societe y'ubwishingizi yazamuye igiciro ubugira kabiri mu mwaka umwe ariko gitangaje nuko bapandishije mu mwaka kabiri wa mbere barabanjije biva 1982 ariko ubu bakurikije motigi maze hari n'ubifata 130 cyangwa 140 bakurikije igihe yasohokeye uganiriye n'abakora umwuga wo gutwara abagenzi kuri moto basobanura ko ibiciro by'ubwishingizi ku binyabiziga byabo bihanitse byongeye mu bihe isi yose yirinda icyorezo COVID-19 ari nako imikorere irushaho kuba mibi sinzi nimba leta rero hari ikintu yadufasha kugira ngo byibuze iriho ukuntu yenda sirase ihamye ku biciro yari iriho tutegereze ko icyorezo kigabanuka wenda abayuriza umuntu akorera amafaranga kujya uzana n'amafaranga yo gukorera sirase no kujya ubona yo kurya ubumwe bibi birakaze turi muri mu rugo urabona n'igihe cyo gukora barakigabanyije none ugasanga ni saa 2 dutahira kandi noneho ntago turere nitugenderana kandi abantu twatwaraga nkatwe dukorera nyabugogo hano mu mugi babaturutse mu ntara tukabatwara tukabona amafaranga none ntacyo turi gukora hamwe abanyamakuru mutuvuganira ntago kuzamura silence n'igihe turimo ntago biri gukunda pe wenda nibagerageze igihe turimo kigabanuke n'ikimara kugabanuka bazabone kuzamura silence nta kintu tugikora nka mbere ntabwo tugikora amafaranga nka mbere nk'ubu ngubu nimba kuva mu gitondo umuntu amaze gukora amafaranga atageze mu 300,000 ntibabisate zirageza akeneye kurya ubusa azagura silence y'ijana na 300,000 azayakura he nibareke covid banze gabanuke babone kuzamura ibice nako turi gukora wenda naho ubu ngubu ntabwo amafaranga ya silence ntabwo umuntu yayabona Bwana Ngarambu uhagarariye abamotari yizeza ijwi rya Amerika ko bagiye kuvugana n'abashinzwe amasosiyete y'ubwishingizi mu mugambi wo kureba uburyo iki kibazo bakibonera umuti akavuga ko iki kiguzi kije kiyongera ku yandi mafaranga babazwa ku buryo byatera igihombo turagumya tuvugane n'inzego zibishinzwe wenda tujye inama turebe nimba uko bishobora gukorwa cyangwa se uburyo babisobanuramo abamotari bakabyumva iyo bitabaye ko nyine urumva bagura bumva ko bari guhendwa ariko noneho nge ngaruke ku mikorere y'umumotari n'amafaranga bazwa aya mafaranga yakurikijwe n'andi bagenda bazwa akahita hiyongera hayo biramugora mu by'ukuri hari ubu ufite moto ya kredi akeneye kwina mutunga akeneye kubona n'indi misoro y'indabazwa ubwo rero ibyo byose bihuriranye no mu mwaka bituma akora akavunika cyane cyangwa se ugasanga byamuteza n'igihombo. Kukivugwa na societe y'ubwishingizi ya Radiant ko abatwara abagenzi kuri moto ari bo bacagahigo mu guteza impanuka nyinshi, abamotari bo bakavuga ko byasaba gukorera ubushakashatsi kuko bemeza ko badakora impanuka hagati yabo bwaba ahubwo ko bakunze kugongana n'ibindi binyabiziga. Icyo twagakoze ubushakashatsi, moto zigongana na moto kuri moto cyangwa zigongwa n'amamodoka. Ntatwe ukuntu tugenda mu muhanda ikoze ubushakashatsi, imibare ziza kenshi ni imodoka bigaza zigongana na moto. Moto zigongana ubwazo nizo nkeye. Twebwe icyo tureba akazamura silence ariko nabo bagashyira mu gaciro harimo gukabya kurenze rumva niba ufata moto silence ukayizamura mu mwaka umwe mibyishure ebyiri kugeza ubu Radiant niyo yonyine rukumbi yishingira abatwara abagenzi kuri moto hose mu Rwanda banyira ubwite bumvikanisha ko izindi societe z'ubwishingizi zibashyiraho amananiza zikazamura ibiciro zanga guhomba nk'uko bwana Ngarambe yabisobanuriye ijwi rya Amerika andi masilance ahubwo yanze abamotari azamura ibiciro andi masilance yanga kujya kwihuza na sisiteme ya rura rero Radiant nizo yadutangarije ko zujuje ibisabwa imibare itangwa na societe y'ubwishingizi ya Radiant igaragaza ko mu mwaka ushize 2020 abamotari bishyuye societe amafaranga asaga miliyari 2,400,000 ariko iza kwishyura asaga miliyoni 4,760,000 z'amafaranga ku bakomerekeye cyangwa baguye mu mpanuka ikabarura igihombo cya miliyari ziri hejuru y'ebyiri z'amafaranga ari nayo ntandaro yo kuzamura igiciro cy'ubwishingizi bwa moto societe ya Radiant isobanura ko kugeza uwo amafaranga yakira kuri moto imwe ari 200,200 angana na 279 ku munsi y'ubwishingizi hatabariwemo akatwa ajya mu misoro icyakora abahagarariye abamotari bagakomeza kuzamura impungenge ko igihe iki giciro cy'ubwishingizi cyakomeza gutumbagira byazaba intandaro yo kujya babona abamotari bishora mu mihanda nta bwishingizi societe ya Radiant ariko igakomeza kurema agatima bazajya bitwara neza ko niba adakora impanuka ashobora kuzajya habaho ubwumvikane bakagabanyirizwa ku giciro bishyura bwana Maheru Genera ni ukuri iyi societe yaba umumotari yaba n'undi ufite imodoka
aho bizaba bigaragara wa mugani ko akigeze ateze impanuka nimwe uwo ngo yagombye kugabanyisha noneho wa wundi nawaziteje wa mugani akongezwa naho ubundi se ko turimo kuvuga ko ushobora guteza impanuka imwe igatuma yishyurwa inshuro 50 ishirije inshuro 200 amafaranga watanze mu bwishingizi icyo nicyo kibazo kiraho. Kugeza ubu mu Rwanda hose harabarurwa abamotari bari mu 50,000 nk'uko imibare iheruka mu 2020 itangwa n'ihuriro ryabi bigaragaza. Ehe, bagira ubusa ijwi rya Amerika i Kigali.